gusa nyine ibyacu byo ni urugendo rurerure pe, ni urugendo rurerure buriya nitumara gutuza nzakuganiriza, ariko icya mbere ni uko twabonye abantu bafite ubumuntu. Ariko ikibazo mfite, bambwiye ko abahungu b'i Kigali atari abana beza cyane, ngo bajya bafata abantu babafatafata. Ubwo ntabwo waba uri muri abo? Oya, ntabwo abahungu b'i Kigali twese turi kimwe, kuko njye mvuka mu muryango ukijijwe, niyo mpamvu n'uwo mutima wa kimuntu ntiwufite umunsi wa none. Rero njye nifuje kubacumbikira, ikibazo cyanyu nacyumvise, yewe nunarari wanjye ndashaka uburyo bwose ubonamo akazi byihuse, ariko uturisha umutima. Uwera utuze, sibyo? Yego, ni ukuri sinzi uko nagushimira, gusa urakoze cyane. Se ko mbona ufite ubwoba? None se bosi, rega nawe ntugakabye ngo nyite bosi, none aha ngaha ugiye uhita Ryan. Twamaje kuba inshuti, usi twamenyeranye. koko wabandi batinze Uwera na wa wundi wundi. Humura, bahita babanguka, buriya baracyaganira nk'uko natwe turi kuganira sha, sibyo? Cyangwa tujye kubareba ko. Oya, twaba tugiye kubarongoya rwose. Oya nawe rwose uri kubishya ibiganiro. Bariya bihorere buri ibiganiro byabo wasanga byaryoshye, ahubwo reka natwe turebe ukuntu ibyacu twabiryoshya. Bro, genda ahantu na cya gikobwa abonye giteye kuri cya cyuzuye nyine cya kiyobe kibonye giteye neza kiri burana kikariya gatoya n'akaho niko muri burarane. Ariko wahaze wallahi. Genda ndaspending amafaranga nakuriya nimanuriza ibyana utangire kuza uhitamo man. Ese ntago byakunda. Ndakumanya mu cyese kwiyi mpamvu. Ntago byakunda uzabaza. Ntabwo bikunda, reka kundeba nk'igisambo mwana. Kumana nubone n'ubu utangiye kuzana. Kuko uko itora ko umunwa wawe ingana wafashe karakana kari kumurara. Suzanye ibintu byo guspeedinga. Uretse nze nkwereke. Ngiye gutumiza ubu byari nangira kubwimenamo. Sinze kubona ukurura wo mugo wawe. Bro cyonzi cya Alex nanjye nta deni mufiti. Tumizo nzoga zawe nanjye nditumira karawundi nimwere. Ejo nimva gutera karaka nzamwishyura, hari icyo bintwaye ngewe. Ariko se bwo kudusanga tubana n'abahasta, kamwe igitekerezo. Wowe ntari bigenda ubanzeyo, uri kumva? Nowe numara kucyumva naye ndabona kujyayo. Kubera kuri agakobwa wapi nta muziki gafite sinakiteza rwose. Ariko se vipi zawe kumane ko bitekerezaho umwanya munini? Sikuri gutekereza nk'umuntu ugiye kugurutsa indege. Okay, reka nongeye mureka. Ngiye kubanzayo. Nonda nimba yo wenda washize n'ubwoba ubone kujyayo. Karaga kohobwa kakamena gutya. Bari gafunze umutwe. Kagigiye byatari. Umuntu akabura gusohoka nikari kubyumva. Twajya ndi kubivuga mu gishinwa. Vamana. Wowe wakamamagariye. Kakaba kajanga ukamusigara muganira. Nabanza n'imbere cyane. Man uzifimba nari njyanye. Ariko nta muntu wihuta nk'uwayobye pe. Ubuse wahura gujya. Baby. Oui. Inda hano ma. Kandi igeze yose sinzira. Kaya kazi kandi kwajya wabakurisha mucaka.
niko mbabwira ikintu uri kumaramo hano mu cyumba cyawe. Umva turanye none bari kumva ubusaku nta nyine twica se wowe nanjye ntabyo usanga uyu muntu ninde aramara iki hano ntabwo mujya kuvuga se wowe uramara iki hano wowe uramara iki mu nzu ya boyfriend wanjye nyine iki nyine vuga nyine naje waje iki ni kubasura ntabwo uzi gusubiza waje kubasura muri rwego nko muri rwego nyine muri rwego nyine yasanze nagize ikibazo uyu muntu ninde ni iki hano se baby calm down sanze umukobwa mu cyumba calm down sibyo mu cyumba se usanze turyamye none yararambije amaharya maybe mwari murangije have sobanurira se uyu ninde ni iki ariko shingo cyakwiba kandi shingara sanga dore ko kazi gushimbira imbere nta nibiro niko aka kantu niko ugomba kunca inyuma kantu katerimo n'umutamiro watuje ukagabanya urusaku ese ndatuza ngabanya urusaku gute sanze icege mu nzu ya boyfriend wanjye ngaho komeza utongane nurangiza gutongana ndagusobanurira wow uri murambwira gutya hejuru aka gakobwa kadapima n'inusu kasa n'akaragara banze wirebe nyine ninde bana gusimbuza uyu nguyu ashobaga muse murashima ninde nyine ninde ubundi aho ufite ubwoba uri kwikeka iki reba muri telefone yanjye urabona nimero yawe nari ngiye kuguhamagara ntabwo byiza maybe uranabyibuka uyu ni umukozi nagushakiye ariko umukozi ujya mu cyumba cyabo kikabona kumwegereza ukareba nk'umugu wa saa sita makazi nari ngiye kuguhamagara mubwire yuko umukozi ageze mu cyumba cyawe ate what wowe ugeze mu cyumba cya boyfriend ngiye gute niba uri umukozi mugura amashuka aranyura haze nakorobye ungize umukozi nateguye nuko ukaza twatwa kurenza right mu mikino uzakina muri iyi si wowe uri kujya he mu mikino uzakina gaho tumukaga imbere ibintu byo kunzengo uzabihize gusigara muri Kigali ugenza amaguru gusa baby calm down uyu ni umukozi nari ngushakiye kandi uri umaze iminsi utaka ko ufite ikibazo cy'umukozi wowe umukozi yego muje arashoka hari gushya ariko babwiza ukuri hari gushya uyu munsi ndwara rufate anniversaire y'upfu rwawe baby ujye utuza basi tumba kugenda n'umushinga ngangara urahahari n'amariki baby tuza okay ndo wawe ibihe byose I know. Cyakora shireka nkubwiza ukuri iyo nza gusanga uca inyuma nko kuri aka kantu si baby iyo ugeze ntunagereranya kweri aha byarangiye come on gusa bavuga ngo Cynthia ngo Jeti muri abo bose njyewe ndabakubye ndi kare sibyo nari gukora akantu kumirwa gusa nyine kandi ngiye murandira ibisubizo kuri wowe gusa urumva ubizi nose nakuhembwa ngahe nyine mabuja amafaranga yose nta kibazo nayakoresha nose uzi gukora iki uzi guteka iki ibintu nzi guteka se nyine ndateka imyumbati n'ibishyimbo noneho nkabiminina n'abamininwa ngateka ibikoro cyangwa ibinyamayogi ngateka ukoro hano wakubwiye ko turisha isuka hano uri mu mujyi wowe hano ntabwo turya ibijuma n'ibikora n'ibyo biminini n'ibimininangutse ngaho nawe rero ibintu nzaniye cyakoze reka nkubwire uzi ko misase basi gufurase ndabizi njya mfata imyenda nkayijyana mu kabande noneho nkayimesa muri Nyarubogo mu mazi meza
abanyamagambo. iyi Nyarubugo Imyenda yanjye ejo nazasanga yagize Nyabarongo. oya ni Nyarubugo mabuje Umva nkubwire, stop it. Umva ushira impumure mfite imashini imesa imyenda ntabwo njya nambara imyenda emeshesheje intoki. imashini Yes, ndakwigisha kuyikoresha. Cyaze bebe azayamfasha kumesa gusa urabizi imyenda umunyamahoro subizi. Okay. Sheri ndananiwe umva cyazi inzoga zingeza. uno munsi wazinywereye he? Sheri bebe ni hatari. Umva mu gitondo parking ndagupakirana n'ibindi mizigo. yego mabuje Sawa. Rero mubwire uzagende witware neza urikumva ugereyo ukore neza urikumva kugira nanjye nzangushaka saa nzambona uko nkubona sibyo urikumva nyegera ariko wigira ikibazo yego boss yego ndeba mu maso sha akurambonera no mpuza we wampakayira ngatambuka. harimo umushyitsi wanjye araryamye ari kuruhuka. Umushyitsi waruhuka nkande hano ari kuruhuka nkande hano Hakwandise iwanjye na boyfriend wawe ugiye ugira urugo vugira hasi tuganire. uganire nande urabona ibiganiro byari umwanya w'ibiganiro mfitanye nawe. Impinzira ntambuke bro mfite byinshi nta mwanya w'imikino mfite. Impinzira ntambuke mfite ibyo ngiye kwirebera. Nakubwiye ngo tuza harimo umushyitsi wanjye. Urifuza iki? Urifuza iki? twese twiza mama umva kabebe tuza sibyo ntugire ikibazo umvise kandi nanjye nzakuba hafi nzagufasha ugire icyo ugeraho sibyo ariko wigira ubwoba humura nyegera ariko ufite ikihe kibazo nyegera sha njyamaho gutya sibyo ntukagire icyo kibazo kandi ntuzabimubwira uriya ntazabimenya wumvise ntago azabimenya ntabwo uzabimubwira boss sha rigura na keza agahungura agahungu cyo mvuze kitumvikana n'igikize mva mukowe nkubitibere mu mutwe rero twubahane niyo nkubita ku gatwe kameze nk'akinyumba twubahane je nta muntu mbyinjaho umutwe umva shu aka kanya boyfriend nyakugaburiye dukwe turasa neza wambaye n'udupantaro twenda bibona warangiza ukaza kuza kumva ko wafaranga dendo ukaza kumfora sibyo wigize kaje uru rugo we tansi yo kumenya nabara gukobwa bw'amakasa tuze nkahita gusora nenda rwana n'iki magarira nyamamare nayo nkeke ngira utuntu nikorera kuno woroshyemo keza ngandeba mu maso yo n'amaso meza mama yego boss kandeba icyo ari kunshakira maze tuzikomeze twari neza sibyo yego boss nta muntu mbyinjaho urava mu nzira cyangwa uva mu nzira mva mu nzira njya ese no umutwe umeze nk'umwembe nk'ubugabo budafite ipfu na ruguru gukomana mwana kanguwe mu ntoki na we mana uziko nawe nakwicara ugahita ubyimba dore nari ari kumamagana nsobanure zino saga ziri hano sasa ndashaka kumenya mbabwire ikintu cy'ibanze sibyo nunda hano nakwereka ukuntu shanga utagomba kwivanga n'abashinwa bwirira mu boko niyo mukore byabyo bigende ariko se urusaku ufite n'umunsi waje wariye iki wari wabona wose ahubwo niki waje uriye kize gutuma uvuga umva icyo naje ndiye cy'ubutera umutima mu umva icyo naje ndiye nicyo nasanze hano ibindi kubaza ntabwo byumvikana uyu muhungu ujya kumuza kujya mu cyumba hasi mu nubizi ko dusanga tuba kuba mubana setaziri kwa ko ntagomba kwinjira mu cyumba gihe nasanzwe ninjiramo wavuze make ukavuga nabya macaro reka babwize ukuri sibyo bana n'abakuririho rero noneho mbabwize n'ukuri n'abakurireho umva wowe agahungu kareshya naho bwakereye urasorera mbesire yawe umukobwa ahangaha cyangwa hano mwagize muri turu diburiri umukobwa winjira ndagasohoka nzayansohoka yinjire ni nasohoka nanjye ninjire ni muri turu diburiri muhagarara y'amashusho hano ikibazo ufite n'ikiye kubimenya tujya inama sibyo niba utarashaka kumbona nabaye mu mweru cyangwa umutuku gwino muhungu asohokana ntiyanjije basi ikibazo gihari n'iki usibye wowe wabyimbije umutwe utavushije amagambo menshi ntabwo uri kumva ikibazo kiri hano
nasi ikibazo kiriye umva twumva Sabyo mu byakavugira ubu noneho byo menya ko nawe uri umushyitsi muri nawe uri guhatanga ngo uri umushyitsi muri none kaze ngo rero ukuntu sinema zestaye wavuze ukuntu umucanga utagifanga n'ubushinwa sibyo ese be urifuza iki urifuza iki ikintu nifuza rero wa mugabo mwiza sibyo fata iyi gasumba shyamba kasi naho gakereye ubwira karaga ko kagatazi no kumesa n'udukariso munsokere mu nzu numva ushaka gukemura ibintu bitari ibyo kunkeza wavuze urwagaje warenze nawe winduka umutuku ukuri umukobwa mwiza uhora ufite umutima utuje niyo mpamvu umutsuzugura niyo wakuye umutima niyo mpamvu umutsuzugura noneho amafaranga ajyaga yongeraho sibyo nicyo kibazo nzajya nk'umushahara imbere y'ukuza natahe nasohoke nagende suri gusohora wowe no kureshya uko nzaniye convocation watuje wambabariye koko sebro wasanze unyubaha ukaba umunda wambabariye ukanyumva koko aje gukunda utsuzuguza zino mbuku n'imbukure hako nasaze kiparise muri sala hari kandi kitendetse mu cyumba kanze ko niwe yarayisimbiza ese ko abakutuka gutya sakuza muri iyi nzu wanzi baho se nawe wagira bamuhaye cishwa mwagiye mukwicara muri sala kabikira ibibazo byanyu uransohora gute nanda gutsibura anga se niba yarankubise